Mureke nkoresha ijwi, kuko hari igihe audio ifatwa umwanya utari mwinshi cyane kandi ikasa naho ivuga byinshi. Rero hari igihe umuntu agira utuntu twinshi, usanga ugiye kwandika ugerageza gutyo, ugasanga ntabwo ubonye ko utanga message yawe neza. So ejo twaratsinzwe, bibaho gutsindwa no gutsinda, ariko ntabwo twiteguye gutsindwa muri buriya buryo. Ugende ko nabibonye, ntabwo twiteguye kubikora pe. So biriya rero bitanga isomo, bikanakwigisha icyo ugomba gukora nyuma, next. So rero uko mbibona, dukwiye buri muntu wese yicara atekereza, avuge ngo: "Ni iki cyatuma twongera gusubira mu murongo mwiza? Ni iki cyatuma dutwara igikombe? Retour turayitwaramo dute?" Kandi iyi kipe ni iyacu, ni iy'abafana, nta handi turi buze gukura. Hari ibintu bibiri tugomba kumenya: intsinzi igendana n'amafaranga. Amafaranga nayo uyafite yonyine ntugire intsinzi, ntacyo byatumarira. So mureke tubishake byombi rero, kandi tuzabigeraho. Dufite ubushake, namwe mufite ubushake. So ndateganya hari ibintu twari dukoze bita, nk'uko mwagiye mubivuga, habayemo weakness, habayemo kwirara, habayemo iki. Nk'ejo nyine nsura ekipe yari ifite morale, ariko nta nubwo mu rugero ntabwo byari bikwiye ko nanayisura njyenyine n'iki. So ibyo byose tubirebeho. Nifuza ko mbere y'uko dusubira muri retour, sinzi niba wenda bitabavuna, twazongera tugahura, tugapanga. Buriya byose biva muri twebwe, tukaganira, tukareba icyo tugomba gukora hagati aho ngaho. Tukazashaka akanya, tugashaka salle nziza, tukicara noneho tugasasa inzobe, tukaganira, kuko dufite umwanya usa naho uhagije, tudafite match nyinshi. Ariko nabashimira uburyo mwitanze, uburyo mwitanga, kuko izi match zigera muri 13, n'enye dukinnye, ntabwo twavuga ngo umusaruro ni mubi, ntabwo ari mubi, kandi ni twebwe twabikoze, twe twabikoze. So tuzakomerezaho. Iyo twicara tukaganira, buri muntu wese agafata commitment ye ku giti cye, ndibaza ko tuzatsinda. Rayon Sport ni ngari, ni nini, buri muntu akora ibye kugira ngo dutsinde. Noneho umunsi wa match tukabihuriza hamwe, ugasanga bivuyemo intsinzi. Murabizi, hari ukora ibuka, ugasanga buri muntu arakora ibyo bitanazwi. Wowe gira icyo ukora kugira ngo tubone intsinzi. Nzababwira niba mubona ari ngombwa, ariko mwanambwira muri iki gihe dufitemo ka break, tukazicara, tukaganira, tukareba icyo gukora. So murakoze cyane, icyumweru cyiza, kandi mugire n'ikiruhuko cyiza, tuzaganira. Sawa sawa. Yes, so rero ni Perezida Tade. Ako ni aka voice note yahaye rwose aba Abafana akabahaye. Ni abafana bose se cyangwa ni abayobozi Ya groupe bakuramo? ibamo abantu Supporters. Special supporters. Abantu b'indashyikirwa bafasha Rayon Sport. Ariko urumva ko yababwiye ko habayemo weakness, arazemera, kandi koko byaragaragaye, arabashimira nuko bitanze. Urumva nk'umuyobozi uba ugomba guhita utanga ubutumwa bw'ihumure vuba vuba, kuko wabonaga ko abayobozi basa nk'abantu batataranye, bavuga ati: "Se turava he, turajya hehe?" Ubona batarabyakira, ariko kuba yahise atanga buriya butumwa ni ikintu cyiza cyane. Ubwo wa mugani, aho baguye barahabonye. Cyane. Icyiza na APR. Ibintu byose ni ukubikiramo isomo. Ego. Yahise itakaza, ntago yabegereye. Cyane kabisa. Ubwo rero dukomeze ku ikipe ya Rayon Sport. Ndakeka uyu mukino tuwahaye umwanya munini, tukaba tuwuganiriyeho, ndakeka ntacyo dusize inyuma na gito. Ubwo rero ibi byose ni ibisigisigi, ni ukureba ko Rayon Sport iza kureponda nyuma y'ibi ngibi bibaye, nimba izitwaye neza cyane mu yindi mikino indi izakurikira, kundi ntabwo rwose Cyane. babyoroshye. Ikindi no ku batoza, ntibagire uwo bablaminga, ahubwo bibabera isomo ryo kubafasha abo bakinnyi bagize intege nke muri uwo mukino. Cyane kabisa. Hanyuma si ikipe ya Polisi tunyuramo gato, cyangwa tuyakomeye ku munsi w'ejo? Ikipe ya Polisi.